Ariko siko niba uri kumpagarika, man, bimeze bite? Umva nyine, ikintu nari ngiye kukubwira. Urabona karitsiye batubwiye kurinda, dushinzwe kurinda, zigendamo za mayibobo uko zishakiye. Ko zigendamo zite ubundi, mwana? Ntabwo uba ubibona, ntabwo uba ubibona. Buriya izi karitsiye abandi bantu baba bemerewe kuzikandagiramo mu gihe turi hano, tuba twaje he? Mu kazi. Ni mu kazi n'ibisanzwe. Siko bimeze. Subize ko nkwa zigiye nk'ibisanzwe, subize. None nyine, none iyo bazamo ukabareba ukabihorera ubu kugira ngo ba boss bazaduhemba bishimye. We, ntabwo nabareka, ahubwo dukate karitsiye wa. Kadukate karitsiye, icyo duhura nacyo tugifanya mbiyo. Ni mbiyo mbiyo. Ujye umenya ko hari ibisambo. Sawa. Muhamugira gute? Umuntu wakoze muri karitsiye ninde wajya gukora iki mo hano? Umva, njye hariya hepfo kwa nyogokuru. Kwa nyogokuru wawe ugahengereza? Ntabwo ndi nk'igisambo. igisambo, ntabwo ndi igisambo, nuko nari nayobewe inzira. Wari waziyobewe Icyiza. inzira gute? Icyiza ni uko wazanye n'iminyururu turi bukuzirikishe, nta kibazo. Ndabona ugenda wambaye n'iminyururu turi bukuzirikishe rwose. Nimundore mba. Werekanye ahanduremo sha, niyakoshye, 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 niyakoshye. Umva. Mwakitoza amagambo ari gutanga. Niyakoshye. Wowe waje gukora iki muri iyi karitsiye? Niyakoshye. Ahubwo tujyane, mwana, tujyane, mwana, tujyane. Rekura umusenzi, rekura umusenzi, ntukazongere kugenda muri izi karitsiye, urumva? Ntabwo nzabyumva. Urumva? Ihute, reba imbere, reba imbere. Ihute. Uriya muginga sana nk'uri abantu igihe buriya, mwana, buriya turagereje. Tugomba kubarimbura za mayibobo ziba zigenda muri izi karitsiye. Nko muri toilette, mwana, kiriya kiginga, mwana. Oya, nta kuroki kigende, buriya kibonye isomo kirabwira n'abandi. Icyo twongera gufata ni ukwishyikiriza boss. Kirabwira n'abandi. Ariko sister, nkaho ubundi waje kuki muri izi karitsiye ubundi? Ese undi hano ko ari mu rugo, ubundi mwe muteye muvayo? Mu rugo? Mu rugo wanyu ni hano se? Ni hano nyine, si ngaho hano hepfo se? Mujye mukora ubugogi muri izi karitsiye zacu mugendagendamo, tushinzwe kuzirinda. Uyu muntu Natwe ntabwo hari ari ahantu izacu. waba muzira? Ese Nta na rimwe. mwe Ahantu haramuzi? Jero, ni ubwa mbere mbonye umukobwa wapfubyemo umuzungu muri izi karitsiye. Wowe si ubwa mbere ubibonye? Reba nawe aka gasura ke. Oya, agasura ke nibwo wabonye ari muri karitsiye, nanjye nibyo. Ahubwo se ariko mubwere, dukwiye kumujyana tukareba ko ariko ariho ari bwinjire koko. Uwo wamwizera? Ntabwo twajya twirirwa twiruka inyuma y'abantu, ahubwo nagende yijyane. Nahita ntabwo waducika n'ubundi nimwe ntiyaducika. Eh, ca hano. Genda ca. N'ubutani muzongeye kumagara. Genda, ajya kwijogonyerera ahijya iwanyu we. Ba wegeye bikese. Tuzabacunga pa. Asa n'inyama y'inkoko. Ugenda muri izi karitsiye nkandi ubundi? Nyine mundeke mbasobanurire ukuntu ngenda muri izi karitsiye zanyu. Uradusobanurira ibiki? Hasi sha. Usobanura iki se? Hasi, hasi. Nimwirukanka sha, tugiye kunyivunira umugongo. Nkaya nirukankira ikivuna umugongo, ntabwo nirukankana namwe, sinabyemera njyewe. Uzabaza, uzabaza. So cyari kimvunye we, we data we. Reba ariko ubutandira ndinda mfite ivuni nyaribwo nzaya mbivuna umugongo ahari neza, nta kintu nzongera gukora ubu ngubu. Ariko kankurikire we kitamwishe. Jesus Christ of Nazareth.